Banguka, banguka. Samaki kanjye. Njye uko yayijyanye, ngiyi, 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 mwokabyaramwe. Ariko Mana, Mana, uragahora ku ngoma. Kugukorera. Yego. Washatse amafaranga yawe. Niyo nshaka, nta kindi cyanzanye. Wa mubyeyi we, kutangiye guhaguruka ugenda se kandi ugiye nshaka amafaranga Ngiye yanjye? gufata umuti, dore ngiyi Oya, inkoni ariko yanjye, ntabwo ububasha uragenda- bwanjye. Reka mfate umuti nkugarurire amafaranga. Niyo Ngiye nkeneye gufata amafaranga hariya mu yanjye. cyumba. Humura. Ariko ntabwo ujya mu cyumba. Humura, humura, ngiye kuzana umuti, humura. Mpereza amafaranga yanjye, niyo nkeneye. Iby'imiti ntabyo ngikeneye. Ndagutindiye? Oya, ntabwo wari uragenda unsize, kuko naje mama, ntabwo nari nzi ko muteye gutya. Humura. Ntabwo nari nzi ko Kandi ugabanye muteye.